Kipe ya peri sindi kuri penalty mwayibonye gute ariko se urinda gutsindirwa kuri penalty ufite abakinyi bakomeye ufite abataka urinda kugira kuri penalty kuki ikibazo niki ikibazo ni umutoza umbwira gute umuntu uvuye muri Nigeria urumwe atwaye igikombe ari kapiteni agira mu Rwanda ngo nagari ku rwego gukoresha imyitozo by'umwero bingahe umutoza bariko batakwakinyi bataramenyera bataramenyerana gute zamenyerana kanga ikibazo twibaza ubu hape ino kipe yaguza abakinyi b'abanyamahanga batari fit mu Rwanda yo nyine Ramazan ni kimwe samaze gukina nta wono tageti yake uramini ba tujya muri Simba Day shoto ni tageti twabonye niwe wayite uyu munsi yagiye he urambira Godwin Odibo ira wingu bushize yakinaga kuri Simba uyu munsi wambira ngo yagiye kiri bere turabiza giri cenga rimwe amazi imikino 5 na centre nta shot ubakoresha buri munsi gabanyamahanga bari hasi bara abanyamahanga bakiye iminota 90 nta santere n'imwe barahindura mbaho twabonye atakina nta winga afite urangije umukino mu kibuga usibye ishoti yatsinze twabonye Mamadusi naho yazi uyu munsi wabonaga ko ari gukora penalty na kaunti tageti wabonye ko yateye wano tageti ukamuha iminota 3 ubwo icyizere kuri azamu ikintu kimwe dufite wagira ngo aza gukina ashaka ubusa kubusa cyangwa kimwe kubusa ubaraje ajya muri tanza yagiye kubaza kuba apeda tsinda ibitegoje kuko ikintu itarate yeruka gukina ubaraje wabitsinda gute bari kuri abantu atari ikibazo dore ikibazo dufite ubaraje ajya kujya muri Tanzania bamutsinda kimwe kubusa nagera mu Rwanda afate babanyamahanga batakina umukino numwe abashoramo ngo mubarebe ntago baramenyerana nta uzi uko hagarara niturangiza twebwe abafana ngo abanyamahanga nabaswa kandi ntibakinyanye na rimwe ntibamenyera urambwira ko umuntu wakinye muri Nigeria sezo yose abari hasi gute ibyo bintu bishoboka Ramini Ba wahamagawe muri Maria Olympic urambwira ngo ari hasi gute Ramti wahamagawe muri Nigeria muri Ghana jo muri 2023 wambwira ko ari hasi abaye umuswa ageze mu Rwanda Victor Mbaume yavuye muri Nigeria mu cyiciro cya kabiri urumva sitwa bizize bahereje nibari bazwe bagira mu Rwanda 2015 ufite umuntu nka Godwin Odibo nubwo ikipe yamanutse ufite Chabede Odibo Johnson utwaye igikombe ageze mu Rwanda akaba umuswa gute ni ukuvuga ngo umutoza ntacyo ni ukuvuga ngo umutoza Natieri Foroje na Dariko Novic it's the same bose niba ubuyobozi burebe ahubwo bukurikirana hakiri karura Dariko Novic out ubuyobozi bumwicaze umuganda amenye ikipaje abanza muziki abanza musobanuye za kanyarwanda ko siyo ari bafite tushi umupira yakinye dutsinzwe turatsindwa ko twatunaniye none cyo dushaka twembe ari ukuntu utsindwa wakinya ari umwaka urumva ndikosoye ikintu navuga ikintu uzi icyo ari cyo ari foroje wagiye hari inyungu dufite bose ni bamwe icyo dushaka rero nafate twakoze gukina ikina 11 amushyiremo ukina karindwi ajye karindwi barahari turababaye suwani twamukoze miliyoni 100 akwiye kubanzamo inusa kujya hanze Ramazan no muno wo gukubanza Ramazan ari mu rugo ari mu rugo nta kijyanye